nta kibazo ko ndamufite tubana wamubwira ati nawe ujya gushaka akazi ko muri sauna yagakora rwose erega buri ibyo bintu mwamuvuga ngo muri sauna ngo muri massage ngo hehe ngo umuntu koze iyi ni imyumvire ya kera kera umuntu wakoraga mu kabari twamufataga nk'umuntu w'indaya ariko uyu munsi ntabwo ariko biri umuntu ukora umuntu w'indaya se numeze ute nyine ni nk'ibyo byose mpamvu ndi kukubaza wowe ku giti cyawe umuntu w'indaya ni umuntu umeze gute umuntu wicuruza cyangwa se wambara ubusa ugenda wabonoza ari nabyo ngira ngo mbwire n'abakobwa barushaho kugaragaza ubwenge n'ikinyabupfura kurusha kugaragaza amabere n'amabuno kuko ibyo bishimisha abasinzi n'abahehesi gusa ni ukuvuga ngo rero buri muntu wese akaza akora yagakoreramo ibyaha no mu itangazamakuru hari uwakoreramo ibyo byaha n'ayo mabara ntabwo bivuze ngo kuba umuntu akora aka kazi bisobanuye ko ngo hakorerwamo ibyaha ngo ubwo nawe abikora hagati ya Marina na DJ Brian ninde wasanganye imbyiro nyinshi nta n'umwe bose nta nyinshi bari zari zihagije ntabwo umuntu wese yaziburaho ku mubiri wakubwa rero indirimbo y'umusaza niyo mpamvu ubona ntigeze nzunguza umutwe ariko wamuhungura ariko ngo Bruce Melody bigeze kuvuga ngo bizamugora nawe bizakugora kuko uranakuze ibintu bireka ukomeze ibintu byo gupyipyinyura abahanzi imyaka yaransize gira ukomeze umwuga wo gupyipyinyura abahanzi ariko kuririmba mbireke shaka umurimo w'amaboko kandi nk'ufite ubuhinduzi bw'ibintu byo kuririmba oya ibi burya baravuga ngo umuntu asiga ikimwirukaho ntasiga ikimwirukamo azakirimba noneho uzamusobanurira uburyo wupfubura cyangwa ntabwo mpfubura iki kiganiro nzi ko gishobora gutuma kigera kure abantu bakabifata nko kuri we kandi ariko wambwiye cyangwa ntabwo mpfubura aka kazi ngakora nk'umwuga kandi ni akazi gatunze abantu bose ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Gasco Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jay Squeeze wabipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda kazi ngira ngo murabibona iruhande rwanjye ni kumwe n'umusore w'umubogari cyane akaba rero nawe agiye gutangira twibwira ubundi dutangire dukubita tubangura gake gake ubu nanjye nangiye mvuga nko kuvuga icyo bitwaye wowe ntacyo bitwaye cyane ko nanakwemera ibihe byiza kuri wakanze subscribe kuri Gasco Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jay Squeeze wa mipango icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda kazi rero urabona ko twicaranye n'umugabo bita Fabien OG umugabo utajya ucika intege ataragera ku cyo yifuza kugeraho inshuti y'abagore ukomere cyane ahagaze shaka mwese urimo uragenda munyigana ubundi kera byabaga bigoranye cyane kumva umugabo avuga ngo ni umwami w'abagore cyangwa ngo ni inshuti y'abagore abantu benshi bazaga bumva ati utangiye kuba cy'abagore utangiye kugira gute cyangwa se ngo ukunda abagore cyane ariko ubungubu aho umusaza His Excellence avuze ko gahunda ari uburinganire abantu bose babonye ko ari ibisanzwe ndabekera ntabwo mbeshye kabisa none se bimeze bite umusaza ewana fresh kabisa I'm happy kuba nicaranye nawe kabisa tusimi kinini nifuza guhura nawe kabisa yuzi babu ntiyaza abahungu b'i Kigali baramwe ngo musige mukorera inyuma iyo bavu nanjye niyise inshuti y'abagore burasugira umukunzi ngewe ahubwo ndubatse nge ndubatse ndi umupapa reka reka ni umupapa ugatungwa n'iki se ugatungwa n'iki n'imirimo y'amaboko yanjye muri bibiliya hari ahantu handitse ngo muzatungwa n'imirimo y'amaboko yanjye imirimo ivunanye oya nge nundwe n'imirimo y'amaboko yanjye nkora muri sauna ukora muri sauna ntabwo siwe bambwiye ngo wajya gukorera sauna Marina ntabwo ariwe gusa hari n'abandi na ba Brian n'abasani benshi abasitari bose n'ibyo bakora harya muri sauna bigenda bita ubundi kugira ngo umuntu yinjiremo uri kumva maze noneho ngo bakamukorera na ka massage kameze neza nta bibi bintu nabyo uzi ko sauna umuntu abanza agakuramo imyenda yego ukinjiramo n'agatenge yego kuko ngo iyo ugiye muri sauna uragenda ugakuramo imyenda yose niba uri umukobwa ikariso ukayikuramo niba uri umugabo bogisi ukayikuramo ugakenyera agatenge ukinjira muri sauna iyo ugeze muri sauna rero hari ahantu habigenewe muba mwicara ku ntebe donki noneho bya byuya byo muri sauna nibyo bikumanukiraho ni nka siporo ariko bayita siporo y'abanebwe ni nka siporo bya byuya bikumanukiraho rero nibyo na bya byatsi biba biri muri sauna by'imiravumba n'imyenya n'inturusu byose muhumeka nk'uko kera bakoraga ibintu byo kwiyuka eso niko kazi nkora aho babakire ku kibazo ni ukuvuga ngo abantu bava muri sauna mabuna kirimo arajegera ubu bareba neza oya ahubwo ndanaboza ukaboza gute abyuze se ngenda umwe mu bagabo
bakora akazi ko kutsirita abantu muri sauna no kuboza. Hano mu Rwanda naga abantu barabimenya ibiranatera imbere. Ngewe ntubandure ntago. Oye ntubandure ukuntu abantu batsiritwa, babagore batsiritwa. So wowe utsirita abagore n'abagabo. Sinakubwiye ngo abantu bintu habakorera inyuma. Oya. Abantu kuzakoza ibintu byo kumvisha ko ngorera abagore gusa kandi n'abagabo ndabakora. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu agiye muri sauna, bya byuya byo muri sauna, kubera ko biba ari ubushyuhe, umuntu ahita atumbama akazana imbyiro. Ni ukuvuga ngo uku twoga mu rugo umuntu afata agasabune n'akaga, hari n'abamara iminota itatu muri dushe cyangwa itanu. Ariko noneho iyo agiye muri sauna bwa bushyuhe bwo muri sauna, na bya byunzwe yabize, nibyo bituma imbyiro zo ku mubiri zibyuka. So noneho kubishaka. Hari icyumba tuba dufite cyabigenewe twogerezamo abantu. Utuza mu cyumba cyabigenewe tukagutsirita. Zambyiro zose zikakuva nk'ubu nkawo. Uburamutsuje. Unca kugukuraho nk'ibyo. Eh, urongera kunguraho nk'ubyo. Toka sitari kwa gina ra Yesu. Akata. Uzikunkozeho ngahita ngira ubwoba we. Ibintu ibintu mwaduye byo kujya ngo mu. Oya nakazi nakazi gasanzwe nk'uko ari imyuga nk'uko hari abakora muri salo bogosha nk'uko hari aba bucinzara nawo numwuga ahubwo numwuga kandi ukoreshwa abantu b'abasirimu ariko abantu benshi ntago babizi niyo babyumvishe ngo umuntu akora muri sauna cyayoza abantu muri sauna abigiraho ikibazo akumva ko ari akazi kagayitse cyagaciriritse cyangwa se akazi gakora abantu b'indaya mbwira nk'abantu b'abastari uzi watsirise ukabakuraho imbyiro harimo nk'abasintex ndibuka ko nk'asintex njya gukora indirimbo ya mbere twamenyane muri ako byo bintu byo kuvutanya kuvuga iby'indirimbo ndagira gute ndi kukubwira urukumva ntabwo nashaka kuvuga kuri umuhanzi nagira ngo wowe mbwire direct ati natsirise runaka mukuraho imbyiro DJ Brian wamukuyeho imbyiro yego ba Syntex ba Davis Davis T nawe waramutsirise umukuraho imbyiro kabisa ako se mwaje mukaraba mwabantu ngo kugira ngo umuntu agira aho kuzana imbyiro zingana oya na muntu utazigira nabo muri ko ngenda gake ngira undi muntu watsirise ukamukoraho imbyiro nabo ngabo none sibya Marina byaje bite inawe Marina nawe mukuyeho imbyiro yego so mwabanyarwanda mwe uyu muvandimwe yaje ahangaha nta kintu yanyweye buri tugata oya nta kintu yanyweye ni muzima zibyo ni muzima arimo arabivuga ku bushake bwe nanzoga nanzoga abantu yagiye atsiritaga bakuraho imbyiro none ndagira ngo niba arize maratse gato genda gake urimo uravugira iwanyu banyarwanda banyarwandakazi aba bahanzi bakeneye isabune itara bugenewe niyo yaba gifura cyangwa tembo ariko izi imbyiro zigashira twikomereza nati kiganiro ni ukuvuga ngo uko nabivuze oya wabivuze urikumva ugambiriye kutwibutsa ko wabatsirise ukabakuraho imbyiro barishyuraga ntibishyuraga oya barishyura neza kandi n'agatiko kuraho imbyiro umuntu yishyura ngahe ni igihumbi kugukuraho imbyiro oh okay so akazaho n'akandi gatipe ko bishaka keza cyane ariko nyine babaga bafite imbyiro nyinshi nta muntu utazigira ndi kukubaza abo watsirise abo ngabo watsirise Davis D Syntex DJ Brian ndetse na Marina baba gafite imbyiro nyinshi cyangwa zabagarinye ntabwo zabagari nyinshi cyane zabaga zihagije ariko ntabwo twabura ku muntu wese wagiye zabaga zihagije ntabwo umuntu yabura kuko dukaraba mu rugo ntabwo dukaraba neza kuko abantu benshi ntabwo tumara umwanya munini uyu mvuze nabyumvise n'abanyarwanda barimo baradukurikira babyumvise uretse wenda akazi nk'ako ngako ko gutsirita abantu bakoraho imbyiro nk'uko wabikoreye Davis D Marina ndetse na Syntex na DJ Brian ndagira ngo noneho utubwire undi mwuga wabanje gukora mbere ya kera koze ibintu byinshi cyane mbere yaho nakoraga mu kabari ndo umuseriveri mbere yuko mba umuseriveri nari umuzunguzayi mu muhanda mbere yuko mba umuzunguzayi mu muhanda nzunguza nabaye ku muhanda nakoze n'akazi ko mu rugo iyo ni imirimo nagiye nkora uzi guteka cyane ese wowe kuri wowe ku giti cyawe iyo wumvise umuntu ahamagaye umukozi wo mu rugo ngo karya rugo wumva byakira gute nk'umuntu wabasha nawe kuba wakora aka kazi ntabwo mbyakira neza nambabaza cyane ni izina risuzuguritse kandi nyamara uwo muntu aba ari umuntu w'umumaro cyane kuko akora ibintu bikomeye cyane mu rugo niki se wabwira abantu badukurikira bagifite imyumvire nk'iyo ngiyo ngo karya rugo ngo kadogo nta muhamagara mwiza iyo ni imyumvire irikiri cipu ni imyumvire iri hasi cyane umuntu atagakwiye gukoresha no ku muntu kwitaho kumenyera imyambaro kumenyera icyo ugomba kurya gisukuye kimeze neza ntabwo wakamwisa izina rimupfobya cyari mutesha agaciro wakagombye kuba umwubaha yego
ndagira ngo noneho umari impungenge arukuntu njya koma nkumva ngo muri za sauna arukuntu abantu babiri bafite ibitsina bitandukanye bahurirayo bamaze guhurirayo kubera ukuntu umuriro wabaye mwinshi ndetse bakanabira n'ibyunzwe ngo ubushake nabwo buzamukira aho ngaho sinzi niba ari ubushake bw'Imana cyangwa se ubushake bwa Karande ariko ndagira ngo umbwire ubushake iyo buzamutse ngo hari igihe baprofitaniramo hariya bakagira ibindi bintu bakora bitari ibyino ibyo ni ukubeshya ibyo ni ukubeshya ariko buraza tujye tubivuga iyo umuntu afite uburaya cyangwa imico mibi n'ahantu atabikorera gusa benshi bazi ko muri sauna haberamo uburaya ariko ntabwo ariko kuri ko muri sauna n'ahantu umuntu ajya akeneye gukaraba akeneye gusa neza kuki se kenshi na kenshi umukobwa cyangwa se umuhungu badakunze kwijyanamo bazanamo ari amakupura abiri bira we ntago ukeka kuko ko habanijimye hari ibindi bintu bakora bindi oya ni nkuko nugiye mu kabari ashobora gusohokana umukobwa mu kabari ni nkuko no muri sauna muzanamo none se we yurimo urabumviriza cyangwa ubo wibereye hanze nyine ukwiye ndi mu kazi kanje bavangira imiti ntago njya kubumviriza yego ariko ugiye nawe ukeka ko biberamo ntago byabura so nuko uvuga ngo abantu mufite za sauna mwimakaje uburaya oya nakaryo datuma abakire banyimakaza ahubwo bakakanya bakagumye kuba ati dore uyu musani niwe muntu wiyaminiye mukaza akora cyane ko ngamaze mu imyaka 8 babakire baba bifuza kuba cyo certificate yabyo oya nama certificate yabyo batanga nuko bikora magendo oya nama ahubwo guhaka nyine ukabikora magendo oya nagari magendo biraga umuntu akora amahugurwa cyane ko nanye mfite abo mama ahugurwa yabyo so nuko baho ahubwo abo bakirukanwe nekta nabo ukeneye kubaka iyo sauna mfite abatekinisiye baza bakayimwubakira ari ukuyubaka mu rugo ari umuntu w'umusirimu ukeneye kukubaka mu rugo ndetse n'ukeneye kuyubaka ari akabarashi agiye gushinga agakeneye kubaka iyo sauna ndetse n'ukeneye kuyubaka muri hoteli ndetse n'abadiaspora bakeneye kuza mu Rwanda bakeneye aho abantu bakotera sauna hari umukozi w'umunyamwuga ubikora kinyamwuga uri proud yabyo bakabaza bakatugana aho dukorera cyangwa nabo bantu tukabafasha kububakira izo sauna zabo so ufite umugore wawe mwibandira mu rugo wamushishikariza gukora muri sauna nta kibazo ko ndamufite tubana wamubwira ati nawe ujya gushaka akazi ko muri sauna yagakora rwose erega buri ibyo bintu mwamuvuga ngo muri sauna ngo muri massage ngo hehe ngo umuntu koze iyi ni imyumvire ya kera umuntu wakoraga mu kabari twamufataga nk'umuntu w'indaya ariko uyu munsi ntabwo ariko biri umuntu w'indaya se numeze ute nyine ni nk'ibyo byose mpamvu ndi kukubaza wowe ku giti cyawe umuntu w'indaya ni umuntu umeze gute ni umuntu wicuruza cyangwa se wambara ubusa ugenda wabonoshe ari nabyo ngira ngo mbwire n'abakobwa barushaho kugaragaza ubwenge n'ikinyabupfura kurusha kugaragaza amabere n'amabuno kuko ibyo bishimisha abasinzi n'abahehesi gusa ni ukuvuga ngo rero buri muntu wese akazi akora yagakoreramo ibyaha no mu itangazamakuru hari uwakoreramo ibyo byaha n'ayo mabara ntabwo bivuze ngo kuba umuntu akora aka kazi bisobanuye ko ngo hakorerwamo ibyaha ngo ubwo nawe abikora hagati ya Marina na DJ Brian ninde wasanganye imbyiro nyinshi nta n'umwe bose nta nyinshi bari zari zihagije ntabwo umuntu wese yaziburaho ku mubiri we nawe nk'uko zo ntabwo nazibura wowe ntaziriho mara iminota ingahe muri dushe mara iminota igera muri 30 muri dushe ubasha kumara iyo minota 30 muri dushe ewana kabisa wenda waba ari sawa hari iyo wenda barimo baratera ponyoto ayo ntabwo wayitera none na postinze agafoto aka video kawe uri kurya ya sombe uvuga uburyo cyeti ntabwo waba ari ikinono ni isombe ngo ubure ngo gukora gahunda neza none wowe uheruka ponyoto ryari ntabwo njya mbikora kandi mfite umugore nyine uheruka ryari ntabwo negeze nyikoresha yego isura y'umuntu w'umutekamutwe uyibona gute nyine mumenya gute uyu mukobwa uyu muntu ntabwo mwizeye ni umutekamutwe bituruka ku byo avuga ushobora kuganira n'umuntu ugaragara nk'umutekamutwe rero niba ari ibyo ninde wowe gute se bigaragara kugaragara nk'umutekamutwe na Marina wamukoreye massage none aha ngaho uvuze ko wamupyipyinyuye gusa ukamukuraho imbyiro kamanze nkuremo rinete neza nyine massage wakoreye Marina yakwishyuye ngaho ntabwo namukoreye massage navuze ko yajyagaza muri sauna yaho nkorera aho nakoreraga wamukuyeho imbyiro gusa ibibera i Kigali biteye ubwoba mwuka byara uyu muhungu ngo yapyipyinyuye Marina
Nagariwe n'abastari benshi kandi ibyo ni ibintu bisanzwe biri. Kandi wagarukiye kuri bane gusa. Eh kuri bane gusa gutanza kubwira nabandi. None se none aha ngamaginga yanga ubutwicaranye mbwira ikintu umva wasaba abanyarwanda. Nura nuwamamaza. Umva kugize nura mukuvuza. Eh vuga ibindi bintu utavushatse kwamamaza. Bo ikintu nabwira abanyarwanda. Nuko supporting. Arya na uraririmba. Ndaririmba. Aha turimba tuvuge ko ikariye ya muzika urushaka uyamamaza nacyo. Aho ngaho ntari. Ni urwa mukuvuza ibintu bya massage ngo naho mukorera. Uretu ya mereza. Usha ndirimbe. Waririmba kubije ku ndirimbo igendanye n'amatora. Nacyo twanze dukubite ka kapera. Niba ari ndirimbo mbi. Uhita uhaguruka. No. Tuzongera tumutore. Kwese nk'abanyarwanda kubera imiyoborere ye myiza Kagame Paul yamamare muri Afurika yamamare muri Amerika yamamare muri Aziya Kagame Paul yamamare Kwa rendine mbuyu musaza niyo mpamvu baranigeze nzunguzo mutwe ariko amuhungu ari ngo Bruce Lee bigeze kuvuga ngo bizamugora nawe bizakugora kukura nakuze ibintu bireke ukomeze ibintu byo gupyipyinyura abahanzi imyaka yaratsi gira ukomeze umwuga wo gupyipyinyura abahanzi ariko kuririmba bireke shaka umurimo w'amaboko kandi ngufi ubuhinduzi bibintu byo kuririmba oyibi ibi ubujya baravuga ngo umuntu asiga ikimwirukamo nasiga ikimwirukamo ndabikunda kandi na super manager aririmba na gisupu sukora yewe data we mana we super manager aramubwiretse ukoresha gati kwibye super manager uvuze ngo ntagaze kuririmba sibyo ushatse kuvuga sarabizi ariko araririmba buretse gato uvuze ngo super manager nawe araririmba buretse gato subiramo neza ndavuze ngo super manager nawe numuhanzi kandi araririmba akaririmba ngo bigoranye eh nasaba mugeranya na Bruce Melody uzu umuntu wikorereje kamerama kano ka video uzaga kate ngahereze super manager oya nibyo rose super manager wa mugeranya na Bruce Melody wa mugeranya na The Ben se cyane gisa kingana oya ariko kubera kandi n'ukuvuga ngo super manager ntahagaze kuririmba muri make nago super manager zikuririmba nago amuzana mu bahanzi kano ka video muga kata ndagariza super manager kabisa so suwa muzana mu bahanzi ko tutari kumubona muri campaign ya mamaza se super manager ari genda aririmba ari muri campaign ni ye stage ari yajya ari benariyo nuko atabishatse kujyayo urakoze cyane super manager ari muri campaign ariko ntago ari mu bahanzi twavuga ko bazi kuririmba ahubwo arabikunda we super manager uri muri gereza ntago muzi ikomereza akazi ko gupfubura oya ibyo ni byivugiye yarago ajya apfubura ma yarago ajya apfubura ndi umugabo wubatse kandi nyuma ya kamera bambwira ngo uburyo ngo umaze iminsi upfubura oya uvuga ngo yarashishutse oya ibi bintu gasukara babeshe bw'abanyarwanda mwe aragira ngo byoshye ikiganiro oya ndago wabimbwiraga nyuma ya kamera ndakubwira ni ibi bintu urongera kuza kubasha kubivugira imbere ya kamera ibyo bintu rago ajya apfubura ibintu bijya bingo Ndiyo kugira ibanga n'ibintu bijya bingora umbwiraga ikigore bitangarise arize turagusuza cyane mvuga gukora akazi gakomeye arababeshya arababeshya akubuzi ko abantu banzi nk'umukristo kwabitangiye kumbeshya umukristo muri etorero sgane ADPR ADPR ye gahogo oya ADPR muhimu ndo umukristo ntago nda ADPR muhimu ADPR yeze aze ushaka kumenya wansenge Jendo mukristo bantu muyobora kirize ADPR ya muhima cyangwa gahogo mugira uyu muhungu ngongere mu mwegere oya jendo mukristo ahubwo wineza abantu ahubwo abantu baduhimirima baduhimirima ibyo nabo njya mbikora ibyo gupfura ntabwo byagutunga kona kandi ariko wambwiraga ko kare wibeshya wambwira ko ngo upfubure oya ibyo nusi ndavuga ndi muvandi nimwe ibi bintu ndashaka kuza kumushyira kuri kamera bivugira hanga wenda kugira barababeshya gerago mpfubura ibyo bintu gasuko ari kubabwira ari kubabeshya nge mfite umurimo nkora nawe ubabwiye wo gupyipyinyura reka ntitugahishe ibyo dukora n'uwagusapotinga n'ufasha gufasha hehe madamu warabizi ko ujya upyipyinyura abantu mu mabuno arabizi rwose twashakanye akazi nkora mbabara umumpereza kuri telefone
mbabara umumeza kuri telefone oya oya nabo umugore wanjye ajya kuri kamera ntabwo akunda ibintu ntabwo kuri kamera ntabwo yabikunda ntabwo ajya akunda kuvugira kuri telefone kwa nataza ah ibintu nk'ibyo naga bikunda kandi umugaze nimero yawe oya ibintu nk'ibyo naga bikunda naga ari byiza ko mbimuzanamo mfite ibintu byanjye mbamo mbamo n'urizo kiro kiganira kazakireba kukireba nacyo bitwaye akumva akumva ibintu wambiye ku ruhande kamera itariho eh azakireba noneho uzamusobanurira uburyo upfubura cyarago mpfubura iki kiganuzi ko ushobora gutuma kigera kuri abantu bakabifata nko kuri we kandi ariko wambiye cyarago mpfubura aka kazi ngakora nk'umwuga kandi nakazi gatunza abantu bose muri rusange n'uzi cyo gupfura byaje bite oya ibyo bintu nago mbikora iyo mba mbikora nago mba nararongwe ngo nzane umugore naye kuguma mu busi umugore wafite nk'imyaka ingahe umugore wanjye ubu yujuje 23 mbwira icyo cyambere kiro kwa cyatu mutandukana n'umugore wawe suko ni nk'igiki kereka we azanye impamvu ye ariko nge nta mpamvu yatuma nanuka wararongoye nyakurongora se ushyira mu mago cyangwa warateruye nyine umukobwa yaraje uza kumutuma imyenda no nge nagiye mu rukiko njya mu murenge ndasaba ndako buriya wenda n'abari bumbone kuri kamera basanzwe banzi ni nge nzaho ke Fabie Pasteur Togene ni wa mbere pare mu kwe bwanje ni ibintu biri ku murongo nubahirije imisango yose ijya nzahuke niryo Pasteur yaguhaye oya ni zina muri rusange ry'abana Pasteur Togene yafashaga bo mu nzahuke ni wa mbere pare mu kwe bwanje urumva rero nge nari mariye nkora byose ntago nateruye wowe umuneri nawe umuneri waronwe wa kana abana Pasteur Togene yagiraga abenshi ngo wanywaga iminere nshobora kuba narasogongeye ariko ntaranyweye cyane yose kutajya uvuga ngo yewe ubu ndacyabikoresha nsa nk'ukunyuriza amagambo nk'akantu nk'uko wowe wavugaga icyo gihe utarakizwa ngo wakire agakiza nakoreshaga n'imvugo nyandagazi nyinshi cyane oya reka wari imvugo nyandagazi kuko ahita bagufunga shaho abahungu bamurangira ibintu bagukorera ukicaye ahangaha oye ibyo nabivuyemo kera nakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza nibyo nkubwira biragenda umva nkubwiza ukuri ibi bintu byo kuvuga ngo muzajya mushegura ngo mugire gute bugire gute nawe warabiretse ni nge wabivuga ngo zija wowe uhabura kubicikaho rero wowe warabiretse nabicitseho ubwo ndinde nge wo kubigarura njye rero urambwira no muri tonalite wakoreshaga icyo gihe mvugo twakoreshaga yego umwana ndego sikari ku mwana ibaba ndagasikira no mu gihe kanaka cyabara ugasubaje umura ibintu nk'ibyo mana nako kuno bosha kuneza abarezi wala kuneza abapolisi mana kuri iyi mihanda narababa itsigera ibintu nk'ibyo nk'ibyo mana ibyo bibaba cyangwa n'umuntu nzakuraburize nawe ubibone bwo agaze kujya ngo iyo mvugo ive mu muntu bigende bite gake bigenda bikuvamo hamwe no gusenga bigenda bikuvamo no kuvuga ngo iyo nimvuga abantu bitoza gusa iyo maze kugera kuri street no ubu ni ukuvuga ngo ubundi iyo maze kujya amahayi ururimi rurahinduka icyongereza n'igifaransa ukivuga utarakize rero n'ururimi rumaze guhinduka hari ukuntu witwara hari uburyo utatangira kwa actingamo utangira kwikora byarakugoye cyane kugira ngo biveho byaranguye kabisa ariko kubw'amahirwe mbona ibikoresho ndabiretse wakoreshaga icyo cyo biyobyabwenge njye nanywera umugi cyane iberaga hano kimisagara kuri mazi bakoboye bahara mu gitega ku mashuri rwose niho twabaga twibereye kumanuka za kiruhura ari hose abantu ubuze kongera ubuze kurubona babyoroshyera ntago mbizi nta makuru yabyo mfite imyaka ibaye itanu nararuretse imyaka ibaye itanu nararuretse ntabwo ni ukuvuga ngo ubu ngubu nyine kurubona biragoye cyane ntabwo nta makuru ugipfa kurubona uko nta information ifite yabyo sinzi naho ngo bisigaye bigurirwa sinzi ngo binywererwa sinyibuka n'uko bimeze hari urukiri mu gihugu se ntabwo mbese nta makuru mfite ubu ni inywera kokanaji ibyo bindi ntabwo mba mbese inzoga se wazicitse hute buriya rero ngiye inzoga kugira ngo nzireke zankoreshaga ibintu bibiri byatumye nzireka umuntu wese unywa inzoga ubundi hari ibintu zishobora kumukoresha ariko uzi ko byantunguye cyane nguhereza mitsingi nkabona nturimo urayinywa nkabaza kuko nabonye ijisho ritukuye bimeze bite akaba adasoma kugahiyera
Nzoga nazetse kubera ko nuko vanga buri nzoga impamvu naziretse. Buri yo muntu anwe nzoga ari ibintu zimukoresha ngiye zankoreshaga ibintu bibiri zatumye mbere. Icyambere yo nanwaga inzoga kugira imanuka ijya mu nda yamanukaga ijya hasa. Banyarwanda banyarwanda kazi. Uyu musore nkuko nabibabwiye mbwiye ko ngari umupfubuze. Magingo aya ngaya twongeye turigana tugana bisanzwe bindi bisanzwe ariko atari kugira ngo inzoga ngo we ngo ijye henga ijye mu nda yamaze kwicisha mu kanwa ikamanuka hano hano muko bita epiglote ngo igere ha igere nyine mu nda we ngo yahitaga imanuka ngo ijya mu mabi mu ntuza ngo igere ahangaha hepfo ngikagira ibindi bintu byimbyayo ngo bita bituma noneho ngakora akazi mu buryo bukomeye cyane no kuvuga ngo wowe oya ntabwo nakoraga akazi mu buryo bukomeye nko mu maguru nko mu maguru y'umugore wa maramo igihe kingana gute je nibanga hari ibintu umuntu atavuga nk'umuntu w'umugabo ngo yanyere sa kumubwira ariko oya oya bishuri ibanga ibyo byavuga ngabana babasore ibyo bavuga ngo bya masaha 6 se ibyo nakubwira ibyo yivugisha ngo bya masaha 6 byari scam iyo nakubwira ngo iyo nawe ariko nubanze umbwira ibya masaha 6 wambwiraga byari byabyo se cyangwa ni scam amasaha 6 se ninde wayakora ukora ngahe ayukora oya wabasha ngahe wowe utambiye oya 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 ibyo nibanga rya kazi kanje. Oh okay, so mukazi barakubwiye ngo ntukaje ubivuga. Uya mukazi nkora kabashakanye mu rugo. No, nibyo nabyo bitwumvise. Ndo sugira ngo abantu badukurikiye nabaswa. Abantu badukurikiye babumvise mu kazi ukora barakubwira bati ntukaje uvuga amasaha umara. Oya. Naje gufata kugira ngo ubone abakiriya bashya. Oya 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 oya. Ahubwo ntubaneze. Nabya abakiriya bashya bari giye byo ntago mbibamo. Ninde utabasha se wariye neza waburite kubasha. Nyibura nyine wo maze kwirira kahunga kawe kikangana na nk'ibiro bibiri ukabitereka mu mbafu ushobora gutatura nk'abantu nkabangahe oya ibyo wapi cyo bintu rego kukiri kunjyana mu bintu mw'ibyo cyane yaje kujya tsobanura abanyarwanda ibigendanye na sauna n'ubujyo zikogwa n'umumaro wayo ariko wabyinjije mu bintu ngo byo abanyarwanda bose naga ariko bakunda sauna sinako bose ushaka kujya ngo sauna ngiyewe nemera nemeza neza ko ari uburaya wowe nago ugiye ijyamo gye wese ko ntanjye njya gusamba na urumbo oya ariko ubundi ibyo iyo myimvire iyo myimvire niyo myizere na akesha benshi bajya kubera uburayi oya naka ari uburayi kujya muri sauna ni isuku ugiye gukora kujya muri sauna ngo urwaye gripe ukeneye gusa neza kujya muri sauna iyo wanyweye icupa ufite hangover nicyo kintu cyambere kivura hangover tugenda tugara ku musozo rero nagira ngo ubabwire ahantu ukorera none ngwereza ka bonus ngiye nkorera mu gatsata niho bansanga muri cogama ngo rekana nahavuga bamamarise nubwo nabo batanyishyira yo kubamamarise bantu mudukurikiye gihe nitwa Fabien Oji nkorera mu gatsata ahantu bita muri cogama space kwa papa deficit amusaza amaze kugira amafaranga cyane niba afite utuntu twijya no hino n'ahandi Nyamirambo numvise ngo afite kandi n'ibiki byose ameze neza cyane yego yes banyarwanda banyarwanda kazigira ngo mwamubonye ubita Fabien Inzahuke twatubwo turaganira nawe yatubwira ukuntu gahunda ya pare kwa ndani kwa cini ajya bitunganya neza cyane kubashaka kumugana rwose ku mujyo muhamagara oya hoya nagari bya ahubwo kubakeneye abatekinisi babubakiye amasauna ku ba diaspora baza baje mu Rwanda bakeneye ahantu baruhukira n'abakeneye agasauna ahantu bakotera bagafata frusheri yes batugane nimirayo nabapfubye bakeneye gupfubuka mujye muhamagara umuhungu wanjye bita Fabien Inzahuke kugira ngo ahubwo igende neza nongera kubwira nanone yuko umuntu bita Fabien koko murabibona wa mugani nkuko yabitubwiye numwe mu bahungu bemera ko ari abapasta Theogene kuko twarabivuganye na mbere kimpamagara ngira ngo byibuka tunavuga rest in peace kuri nyakwigendera pasta Theogene yatubwiye ati rwose mfite ubutumwa nshaka kuza kugenera urubyiruko rukiri mu mihanda ndetse n'urundi rubyiruko rwumva ko bagomba kubatwa n'ibiyobyabwenge cyangwa se gukoreshwa n'ibiyobyabwenge kugira ngo babone wenda ngo nibwo busitari cyangwa se niyo mihitingo n'iby'ibiki yavuze ati afite ubutumwa buto cyane aza kuza kubagenera ndagira ngo wenda ubagenere ubutumwa bwabo kugira ngo tugere no ku musozo mu buryo bwiza cyane ukavuga n'ubwitonzi bwinshi cyane ubutumwa naha urubyiruko runkurikiye ntangiye witwa Fabien ndumwe mu bahungu bakuriye kwa Pastor Theogene mu Nzahuke yafashije nuko bareka bira bintu babamo bira imico mibi yo kuba mu businzi n'ubusambanyi ibintu byo kwikora ngo no kwikora no kunywa ibyo byabwenge bakabivamo
bagashaka imirimo yo gukora bagashaka icyo bakora kuko bira nta kintu byabageza no kwica hazaza hapo uyu munsi nagiriye umugisha n'amahirwe yo guhura na Pastor Togene arankasuringa aramfasha umunsi wa none ndu mugabo wubatse kandi wubatse mu bice mu buryo bwiza ndasaba ndakwa ndarongora ndu mugabo umeze neza ushima imana ibyo bintu nabivuyemo kandi nari ngiye gupfa rubi ariko umunsi nafashe icyemezo nk'abana ibi bintu reka mbivemo uyu munsi meze neza ari na mpamvu nagira urubyiruko inama yo kugyanga ibyo bintu babivemo babireke baze bashaka ikintu cyo gukora abandi berekeze mu nsengero basenge imana izagenda ibafasha kugira ngo bakomeze kugenda batera imbere cyane Asante sana rero Fabien nanjye nongera gutanga ubutumwa bw'ihumure mbabwira nti ntakure imana itakura umuntu ndabeshyera na ubura nkuhaye uhamya bwanjye n'ikindi gice tuzagaruka ku buhamya bwanjye busarambuye kuva mvutse kugeza ubu ngo ubuhamya burebure cyane Asante sana ngaye nguko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda Jesus Christ wa mpanga icyogere mu nguba mukore subscribe cyangwa murorere